beza Magic TV umugore ku isonga. Reka mbasuhuze abavandimwe nshuti ba beza Magic TV, mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza no gukurikirana ibiganiro byacu bya bindi dukunda guhoreramo by'ubwiza n'imirire iboneye amavuta meza. Murabizi ko nkunda kubabwira utuntu twinshi, ariko cyane cyane nita ku buzima, nita ku mirire iboneye nyine. Ubwo urumva biba ari ubuzima kugira ngo turinde ubuzima, turye neza, hanyuma nkavuga no ku ruhu, ubwiza bw'imbere n'ubwiza bw'inyuma nibyo nitaho. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mirire iboneye y'igitoki. Nicyo nateguye guteka uyu munsi. Ntiwibagirwa gukora subscribe, ntiwibagirwa gukora share, ntiwibagirwa kuduha comment yawe, turayikeneye. Tugiye guteka rero igitoki. Napimye igitoki ibiro bibiri, nibyo nateganyije ko tugiye guteka, kwigiraho guteka. Hari ibirungo tugiye gukoresha, ngiye kubanza mbereka ndetse tunabitunganya, tugerageza kubitunganya. Ariko icyo navuga, uyu munsi ntabwo tugiye kwiga guteka igitoki mu buryo busanzwe, kubera ko igitoki gitekwa mu buryo bwinshi. Urabizi mu bihugu byinshi bya Afurika bateka igitoki. Ubushize nabigishije guteka igitoki, mbigisha umunyigi guteka umunyigi, ubwo byari i Bugande nibo bakunda kugiteka gutyo. Uyu munsi ngiye kubereka uko muri Kenya bagiteka. Ubwo nyine ubushize twari i Bugande, hanyuma muri Kenya, mu Rwanda ho ni icyacu dusanzwe tugiteka, hari na benshi bakigisha, ariko uyu munsi ngiye kubigisha uko muri Kenya bagiteka. Napimye rero igitoki ibiro bibiri. Ubwo wenda ndasaba cameraman abibereke, abereke uko tugiye kubitunganya. Tugiye gukomeza tubitunganya turi mu gikoni. Hari inyanya, izi nyanya murabona ko ari enye. Hari udutungurusumu turinganiye, ntabwo two namenya ngo ntubare umubare, ahubwo nakwirinda guteka twinshi. Hanyuma turakoresha ibi bitunguru bibiri n'igitoki biro bibiri, turakoresha n'iyi poivro. Turaza gukoresha aya mavuta ya olive oil, turaza gukoresha wa munyu usanzwe dukoresha wa Marseille, kandi tutekera abantu bashobora kuba bafite barabujijwe kurya umunyu, ko niwo nkunda gukoresha njye, uretse ko no mu rugo ariwo nkoresha. Wenda ntabwo nava ngo nta ndwara ndwaye, nta n'uwo murwayi nyitekera, ariko niwo nkunda guteka mu rwego rwo kwirinda, ko baravuga ngo kwirinda birusha kwivuza. Ushatse wawugura ntuhenda, ugura make cyane, ugura ibihumbi bitatu, hanyuma ukawumarana igihe. Ubwo wenda hari n'amaduka aba yongeyeho amafaranga. Turaza gushyiramo n'iki kirungo cya kari powder, turaza gushyiramo n'iki cya coriander, ariko ibyo turaza kubishyiramo nyuma. Ahubwo icyo tugiye gukora twihuse ni ugutangira gukata ibi birungo, kugira ngo dutangire duteka tudatinze. Amavuta turaza kuyakenera mu kanya, kugira ngo mube mureba neza uko ndi kubikata. Turatangira dukata ibi birungo. Ubu nujya mu gikoni uzashake udukoresho tubiri, jyewe murabona ko mfite kamwe abankurikira mu guteka, muzashake udukoresho tubiri kugira ngo tutazajya tuba duto. Nanjye nzakagura ubutaha, nzagerageza tube tugafite kugira ngo two kujya tubibyiganaho hano, mutazajya mukora nk'uko ndi kubikora mbibyiganisha hamwe. Ikindi ugomba kwitaho ni ugukaraba intoki mu gihe ugiye gutangira guteka, kugira ngo udateza abantu indwara. Ugomba gutangira guteka wakarabye intoki. Ukata ibirungo byacu byose. Mbere murabizi ko ari ugutunganya ibirungo. Maze gukata igitunguru, ukomeza ukagikata neza. Ese njya menya protokole zo gukata zirambura. Maze gukata cyane, ashyira mu kantu,
Tugiye guteka igitoki mu bibiri. Byose rero urajya kuri tungurusumu nazo uzikate ushatse wazisekura cyangwa hari utwuma tuzisya ndetse ko nabonye zisa nk'izisigayemo amashyiga yanjye hano ubundi njya ntinya gucanisha umuriro
ona wakana size verini. Ziri ya veni dosiga. Iyo uchanye uga fataho na kaja kwa wakana kumfata rero kagatinya. Ariko kagerageza na wakana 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 Şiramın atomuru somu. Ama öyle ki ben atamam. Bir kapı, bir garabura.
Kimeze nk'aho gitangiye guhiramo icyo tujye gukora rero ni nta kindi no gushiramo amazi arengeye igitoki amazi akirengeye kirasa neza cyane Tatlıyı tuzla dışarıma. Anlama. Bu mazı dışarıma ya mazı renge gitoçi. Burası dışarıma umunyu. Umunyu var tutukunda bu koreşa. Çoğu kirinde dışarıma menşi. Kukura kora çadı umunyu. Nayı mavı dışarıma Rateye kan ha bu
bapfunukira tukaza kubereye ko gishya turaza kukigarukaho rwose tureba ko gishya niba ngombwa tunakigabura ubwo bisa nk'aho birangiye ahandi twakatiye nuka nkora isuku ushobora kumva ntifuza kurangiza guteka ahantu rwose byahagaranye ngo tugiye kuba twicaye turaza kugaruka tureba ko igitoki cyacu cyahiye tunakigabura ukanya turaza kubabwira aho bigeze turagaruka rero kureba igitoki cyacu cyifashe ndetse tunumve ko bitashiririye tutashiriye kuzamo akamamizo hanyuma tukanumva ko umunyu ari uwo hanyuma utuzi turimo ntabwo ari twinshi ahubwo twafashe cyane icyo nakubwira cyo ni uko iki gitoki kiryoshye cyane cyane ariko ahubwo nanjye mfashe umwanzuro y'uko buri gihe nzajya ngiteka gutya ku bantu cyahiye turagikuraho hanyuma tukigabure mbumvire nyine murabizi ko ntashobora kureka kubumvira ndimo ndarira mu gikoni ku meza mu gikoni kanambe kiraryoshye cyane mu by'ukuri atari ukubeshya kiraryoshye cyane nuko gisa ni byiza kiraryoshye cyane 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 igitoki umuntu yajyamo kigiteka gutya ndumva abanyakenya bazi guteka igitoki hanyuma ukagaburira umuryango reka mbashimire mwebwe mwese twakoranye muri iri somo ryo guteka igitoki cy'abanyakenya nk'uko abanyakenya bagiteka mbashimire kandi gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu mbashishikarize kuduha inama zanyu muri komenti gusharinga videwo zacu gukora subscribe ndetse na like turabakunda cyane muri abantu b'ingenzi muri abantu duha agaciro muri abantu twubaha muri abantu duha umwanya cyane komenti zanyu turazubaha cyane turabashimiye mwe mwese rero mukomeze mugubwe neza mugire ibihe byiza iki gitoki kiraryoshye mbashishikarije kujya mugiteka gutya mukomeze muryoherwe kandi mugubwe neza turabakunda bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.